wifuza kandi uture muvandimwe gisingizo cy'Imana uri umunyamugisha uri umunyamahirwe uri umutunzi ukaba n'umutoni waramutseho uyu munsi umumarayika arakubwira ngo tuza kandi uture buryo iyo utuye umuzigo cyangwa umutwaro buryo iyo wushije ugatahana ikivi n'umubyizi buryo iyo uteye imbuto wamaze guhingira burya iyo udoze ukabona ushonye neza umwambaro wawe burya iyo wubatse ukabona urasakaye burya iyo wize ukabona urarangije burya iyo ukoze ukabona uratashye burya iyo uvomye ukabona ugejeje amazi mu rugo burya iyo ukoze ukabona ugerageje gukemura bimwe mu byo ushoboye tuza wihangayikishwa n'ibisigaye hagari ku mutima uterwa impagarara nibyo utashoboye gukemura wireba ibyahise ngo biguhitane bigusubize inyuma birebe ubijyana imbere kugira ngo ubisesengure ubivane misomo umutima wanjye urasingiza nyagasani kandi uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye kuko ushobora byose yankoreye ibitangaza izina rye ni ritagatifu ni muri ruko umutwe wa mbere umurongo wa 47 n'uwa 49 aya magambo ajishe ubuzima bwawe ni nkingi ni fondation ndetse ni icyerekezo cyaguha intego y'uyu munsi iby'Imana yagukoreye ni byinshi nibitera umutima wawe guhimbarwa utawurekuriye ibitarabaho cyangwa si bitaraza ahubwo ibyabaye kandi bikaba bikugejeje aho ugeze bityo rero wowe wese menya kuri impano uri impano y'akataraboneka uri ibanga risesengurwa n'uwitonze kandi ukaba ugifite byinshi uzageraho bihambaye tuza maze rero uvuge nka mutagatifu Inyasi wa Royora igira uti ntwara wese mutima wa Yesu Kristu ntagatifuza umubiri wa Yesu Kristu nyikirize
maraso ya Yesu Kristo nsabagira mu mutima. Maze yavutse mu rubavu rwa Yesu Kristo nyuhagira. Ubabare bwa Yesu Kristo unkomeze. Yesu mwiza nyitaho mpisha mu bikomere byawe. Ntutume ntandukana nawe. Undinde umwanzi w'ikinyoma. Igihe nzapfira umpamagaye uzantumire ngusange kugira ngo hamwe n'abatagatifu bawe gusingize iteka ryose. Nyagasani ntwara wese wakire ubwigenge bwanjye, ubwenge bwanjye, ugushaka kwanjye n'ibyo ntunze byose. Niwe mbikesha nyagasani, byose mbishyize mu biganza byawe. Ubikoreshe uko ushaka, unyihere urukundo rwawe n'inema yawe. Ibyo byonyine birampagije. Amina. Umunsi mwiza wo gutura no gutuza.